bakunzi bacu muraho twizere ko mumeze neza kandi nibyo tubifuriza nk'uko tumaze iminsi turebera hamwe ibintu bikubiye mu bitabo bitandukanye twibanda ku byagufasha gutera imbere cyangwa se kugera ku nzozi zawe cyangwa se ukaba financially free ari byo gutandukana n'ubukene bushingiye ku mafaranga n'uyu munsi twaguhitiyemo igitabo cyitwa The 21 Success Secrets of Self-Made Millionaires by Brian Tracy ku batumva ururimi rw'icyongereza mu kinyarwanda bisobanura amabanga 21 y'intsinzi abigeza ku abanyamiliyoni bakoresha cyanditswe na Brian Tracy. Iki gitabo gisomye neza usanga intego yacyo atari guhatira abantu gukorera amafaranga menshi ahubwo kigaragaza imyitwarire umuntu ushaka kuba successful akwiye kugira kikaba kitareba abikorera cyangwa se abafite business gusa ingingo zikubiyemo n'abandi bantu bose zabafasha hatitawe ku cyo bakora. Icy'ingenzi ni uko cyagufasha kugera ku ntsinzi wifuza kuko kuba successful bisaba kugira imyitwarire runaka myiza ijyana n'amahame ushyira mu buzima n'imikorere byawe bya buri munsi. Noneho kubigendeyeho mu gihe kinini bitewe n'intego wihaye bikagufasha kuzigeraho vuba kandi neza. Uwo uri we wese iki gitabo cyagufasha kuko gikubiyemo amabanga 21 y'ingenzi afasha aba self-made millionaires kugera ku ntsinzi. Niyo mpamvu tugusabye gukurikira iyi video kuva itangiye kugeza irangiye kuko ibikubiyemo byagufasha. Kuba dusanganwe kuri uru rubuga rw'abashaka gutera imbere turabashimira cyane kuri feedback nziza muduha. Kubashya ni karibu mu muryango mugari w'abashaka gutera imbere muri abahanditse subscribe mukandaho mukanda no kukazogera kugira ngo ibiganiro byacu byiza byabafashe mu buzima bijye bibageraho mu bambere kandi ntugende udakoze like kuko natwe turagukunda. The 21 Success Secrets of Self-Made Millionaires by Brian Tracy. Ibanga rya mbere ni having big dreams bisobanura kugira inzozi nini cyangwa se zagutse. Nk'ibisanzwe iyi kunze kuza nk'ingingo ya mbere ku muntu wese ushaka gutera imbere niyo mpamvu bagera ku byo tubona nk'ibitangaza biba byarahereye ku nzozi nini bagize. Niba nawe wifuza kugera ku bidasanzwe dream big. Ibanga rya kabiri bigeza ku kuba miliyoneri bakoresha no kwikerekezo gihamye kiganisha ku nzozi zabo. Mbere yo kugira icyerekezo bisaba ngo wihe intego iyo umaze kwiha intego nibwo umenye inzira wanyuramo kugira ngo uyigereho. Urugendo rukuganisha ku ntego rusaba guhozaho no kudacika intege kwiga cyane n'imyifatire ikwiye cyangwa se discipline. Ibanga rya gatatu bigeza ku abanyamiliyoni bakoresha ni ukwibona nk'abikoresha cyangwa se nk'abihangiye imirimo. Umwanditsi w'iki gitabo agaragaza ko kugira ngo ugere kure muri career yawe n'ubukungu bwawe bugatera imbere bisaba ko ibyo ukora igihe cyose uba ukwiye kubikora nk'uwikorera. Abigeza ku bukungu butangaje iki kintu baracyumva cyane nawe niba hari abuzi bateye imbere uzagenzure neza urebe uko bakora uzasanga ibyo bakora hafi ya byose babikora nk'abikorera. Ibanga rya kane aba self-made millionaires bakoresha ni ugukora ibyo bakunda. Nk'uko twabibonye mu ngingo ya kabiri aho twasanze ko guhozaho kwigana discipline ari ibintu by'ingenzi kugira ngo ibi bintu bishoboke akenshi bisaba kuba warihaye intego mu bijyanye n'ibyo ukunda. Iyo ukora ibyo ukunda niyo usitaye ukagwa iyo ubyutse ntucika intege ahubwo ukomeza urugendo. Ibanga rya gatanu aba self-made millionaires bakoresha ni ukwiyemeza kuba indashyikirwa. Hano umwanditsi w'iki gitabo avuga ko abantu hafi ya bose babashije kwigeza ku kuba abanyamiliyoni cyangwa se self-made millionaires bahuriye ku kuba baraharaniye cyangwa se baharanira kukuza mu 10% beza mu bakora ibisa n'ibyo bakora cyangwa se abo bahuje umwuga. Ibi bikaba bibafasha kubona amasoko mu buryo bworoshye cyangwa se guhembwa amafaranga menshi ugereranyije na bagenzi babo bakora bimwe. Ibanga rya gatandatu aba self-made millionaires bakoresha ni ugukora umwanya munini kandi cyane work longer and harder. Gukora umwanya munini kandi cyane ibusanga kenshi babyongeraho gukoresha igihe cyabo neza ndetse no kuba smart mu byo bakora. Ibi bibafasha kubona byinshi mu byo bihaye nk'intego bikoretse vuba bityo n'agaciro kabo kakiyongera. Ibanga rya karindwi aba self-made millionaires bakoresha ni ukwiyemeza guhora biga. Nk'uko no mu buzima busanzwe bw'akazi bimeze ukurusha amashuri akenshi abakurusha n'umushahara. Ibi ni nabyo kimwe no mu buzima bw'iterambere uhora azamura ubumenyi mu byo akora bimuzamurira n'urwego ugendeye ku byo yinjiza. Iyi ni nayo mpamvu ituma abateye imbere bahorana inyota yo kunguka ubumenyi bushya mu byo bakora. Ibanga rya munani aba self-made millionaires bakoresha ni ukwihemba mbere. Ibi umwanditsi yabyise pay yourself first. Ikintu umwanditsi Robert Kiyosaki yakivuzeho cyane mu gitabo yise Rich Daddy Poor Daddy aho avuga ko mu mafaranga winjije haba hari make ugomba kwihemba aya akaba atari ayo kurya ahubwo ari ayo kwinvestinga kandi wabibasha ntajye munsi y'10% yayo winjiza. Ibi bigufasha kubaka ubukungu bwawe kuko aya winvestinga atangira kubyara inyungu mu buryo buhoraho. Ubu bukungu wubatse ni nabwo bugufasha mu gihe cy'izabukuru. Gusa kwishyura mbere w'investinga ntibikuraho ikigega cy'izabukuru cyangwa se retirement fund. Uko utangira kwishyura mbere ukiri muto niko uzajya mu zabukuru uri umuherwe. Ibanga rya 9 aba self-made millionaires bakoresha ni ukwiga buri kadetaye ka business yabo. Nkuko twabivuze mu ngingo ya 7, kugira ngo umwe expert muri business ukora bisaba ko uyisobanukiwe neza. Ukumenya buri detaye ku bijyanye na business yawe ni kuyimetriza ukaba umwe expert muri yo. Ibanga rya 10 aba self-made millionaires bakoresha ni ukwiyemeza guha service abantu benshi. Nkuko bisanzwe ibanga ry'ubukire rifitanye isano rinini n'umubare w'abakiriya ufite ndetse n'ubunini bw'ibibazo business yawe ukemura. Niba ikemura ibibazo bito birumvikana yinjiza amafaranga make ugereranyije n'ikemura ibibazo binini. Ibanga rya 11 aba self-made millionaires bakoresha ni ukwibwiza ukuri no kwibera inyangamugayo ndetse no kuba inyangamugayo ku bandi. Kuba umunyakuri ukiyemeza ibyo washobora ni ikintu cy'ingenzi cyane mu rugendo rw'iterambere. Ibi bituma wigirira icyizere kuko nta kimutima ubugushinja, bigatuma n'abandi bakikugirira. Iyi ni imwe mu ntambwe z'ingenzi ziganisha ku iterambere abaharanira kuba baherwe kandi bakabigeraho bakoresha. Ibanga rya 12 aba self-made millionaires bakoresha no guprioritiza kandi bakibanda ku by'ingenzi. Kumenya gutandukanya iby'ingenzi, ibyihutirwa, ibitari ingenzi n'ibitihutirwa mu gushyira mu bikorwa ukibanda ku by'ingenzi ni kimwe mu biteza intambwe ifatika abifuza kuva ku rwego rumwe bakajya ku rwisumbuyeho. Ushaka kumenya byinshi kuri iyi ngingo wareba ikiganiro twakoze kivuga ku byihutirwa ndetse n'iby'ingenzi. Tosigiye link yacyo hasi muri description. Ibanga rya 13 aba self-made billionaires bakoresha no gutanga serivisi zihuse kandi zinoze, bikabafasha kubaka icyizere mu bakiriya ku rwego bafatwa nkaho ari bo kamara. Nk'ibisanzwe kugira ngo utsindire imitima y'abakiriya bisaba kunoza no kwihutisha serivisi utanga. Ku ba self-made millionaires umwanditsi w'iki gitabo avuga ko iyi ngingo bayumva cyane, akaba ariyo mpamvu business zabo zimenyekana ku kigero ushobora kugira ngo nibo batanga iyo serivisi bonyine. Ibanga rya 14 aba self-made millionaires bakoresha ni uko bubaka ibyo bakora mu buryo byakagurwa cyane. Umwanditsi w'iki gitabo agaragaza ko abenshi mu ba self-made millionaires batangirira ku bintu bito ariko bifite ubushobozi bwo kuba byazaguka cyane. Kuri business ikozwe neza uko yaguka nako n'inyungu ziyongera. Ikintu cya 15 aba self-made millionaires bakoresha ni ukugira imyitwarire myiza mu bintu byose. Discipline cyangwa se imyitwarire myiza ibigarukira gusa ku kwitwara neza ku bantu, binareba ukuntu wimanaginga, uko uyobora gukoresha ndetse n'imyitwarire yawe ku bijyanye n'amafaranga. Abagera ku nsinzi ndetse bakaba baherwe barangwa no kongera urwego rwabo rwa discipline muri ibi byose tuvuze, kikaba kimwe mu bibafasha kuba successful. Ibanga rya 16 aba self-made millionaires baba barakoresheje ni creativity no guhanga udushya. Bitewe no kurugendo rugana ku nsinzi rubamo ibisitaza byinshi, aba self-made millionaires cyangwa se bari muri iyo nzira barangwa no guhanga udushya bakemura ibibazo bitandukanye bahura nabyo. Ibanga rya 17 aba self-made millionaires bakoresha ni ukubana n'abantu bazima babafasha kugera ku nsinzi. Mu cyongereza ni getting right people. Iyi ngingo ni ingenzi cyane ku muntu ushaka gutera imbere kuko ubana nabo mukorana hari uruhare runini bagira mu gutsinda cyangwa se gutsindwa kwawe. Kubera iyo mpamvu ni byiza cyane kumenya inshuti zikwiye bitewe n'aho ushaka kugera. Ibanga rya 18 aba self-made millionaires bakoresha no kwita ku buzima bwabo. Iyi ngingo ikunze kugaruka kenshi nka kimwe mu by'ingenzi ku muntu ushaka gutera imbere. Uko wakitanga kose kugira ngo ugire icyo ugeraho, ni byiza kwibuka ko kubigeraho ufite ubuzima buzira umuze ari iby'agaciro. Ibanga rya 19 aba self-made millionaires bakoresha ni uko ari abahanga mu gufata imyanzuro ikwiye mu gihe gikwiye. Gufata imyanzuro ni kimwe mu bifasha abantu mu mahitamo yabo. Gusa igitangaje ni uko abantu benshi bafata imyanzuro badatekereje ku ngaruka izagira. Ababitekerezaho neza bagafata imyanzuro ikwiye, umwanditsi avuga ko aribo bagera ku nsinzi. Ibanga rya 20 aba self-made millionaires bakoresha ni ukutemera gutsindwa ko byaba mu mahitamo yabo. Muri iki gitabo umwanditsi agaragaza ko ubwoba ari kimwe mu bihitishamo abantu gutsindwa. Akavuga ko aba self-made millionaires amahitamo n'imyanzuro byabo akenshi bidashingira ku bwoba. Ibanga rya 21 aba self-made millionaires bakoresha ni ugutsinda ikizame cyo kudacika intege. Abantu benshi bagira inzozi mu kuzishyira mu bikorwa bahura n'ibisitaza bagahita bacika intege. Ubushakashatsi bugaragaza ko ababyuka bagakomeza batajya barenga 10%. Umwanditsi w'iki gitabo ni hahera avuga ko aba self-made millionaires bihagararaho bakihangana, uko baguye bahaguruka, bagakomeza kugeza batsinze. Bakunzi bacu, twareberaga hamwe mu ncamake amasomo bakura mu gitabo cyitwa The 21 Success Secrets of Self-Made Millionaires cyanditswe na Brian Tracy. Ese hari icyo wungutsemo? Niba gihari, kidusangize hasi muri comments. Niba waba ufite n'inyuganizi, nayo dusangize hasi muri comments. Niba uri mushya, tugufite ibiganiro byinshi kandi byiza byagufasha mu buzima, akaba ariyo mpamvu tugusabye gukora subscribe, ugakanda no kuzogera kugira ngo ibiganiro byacu bizajye bikugeraho mu bambere. Niba iki kiganiro cyakuryoheye, ukande kuri like, kandi niba hari n'uwo cyafasha, ukimusangiza ukora share. Niba ibiganiro dusize kuri end screen byakuryohera kandi byagufasha. Ibiganiro byacu byo nakagaruka, naho ubutaha Imana ibarinde. Turabakunda.